Se wa mumeri wamujyanye kuri ya nzu se? Aramujyanye, ariko sha ibintu bya ibintu yankoreye nawe, amwaye rusenda. Reka guha urusenda, nawe nibyo bikwiye. Nese ubwo iriya nzu yavaga kuriya, wabonaga ninde muntu wakurengereza? Yaguye angahe? Dore nandi kumuca veni, amaye minota 5 wallahi. Apostle, we have this. Nahereye mu gitondo muzengurutsa karitsiye zose rero. None se ya nzu imwe ya ruguru yo kwa Kazungu ntabwo wayimwereka? Reba hariya kwa Kazungu. Eh. Hariya. Ese iriya nzu yarayanze? Amwete nanjye namuzengurutsa, ifite ibyumba bitatu na salo Ese iriya nzu na toilette mu nzu n'igikoni hanze. Ni se wamugani, iriya nzu ifite aya se, ifite WC mu nzu na douche, cyangwa nuko ifite ibyumba bitatu, ariko biriya byumba ni bito. Nasa ko byaba bitoya kumbwira ngo inzu yaranayishimye, ahubwo sinzi ukuntu yaje guhindura intekerezo. Ese ubwo nimwe ya no hepfo yaho hari indi yo ifite ibyumba bibiri. Ni imwe ruguru rero, ntabwo ari ni imwe mu byumba bitatu. Ay, ubwo we wamweretse ubundi iyo uri aho, kuki abantu nk'abo ngabo batanyuraho umbereke ibintu bya data? Ashobora kuba wowe sinzi ibintu ubateramo wowe. Cyangwa ubwo wowe kuko namukurangiye, ubwo yaguhaye amafaranga, uragira ngo njye mpa bibiri aho ngaho ndebe ko na Wumva kandi nawe rero nawe bibiri izuba. Ni ukuvuga inoti ya 5 nari nifite mu kwishyura itsinda, cyangwa ko uwo munsi aranabwira, ntabwo wabyemera. Hano ubuse 2000 izo ni kabiri neza, ubwira gute umbwira ko bitanu wagize ukanabwirira? Atari kabiri. Nakwanga gutanga itsinda amande. Itsinda zatanze bitanu, cyangwa wanyweyemo akantu ntiwarya? Apana. Yego, gura karabiyanti hano hepfo, karabiyanti kamwe ntabwo None mugora. tubikoze gutya, sibyo? Undi mukiriya turi bwabone. Utangiye kuneka iminsi se ubwo? Oya se, mvanye ko tubigiye kubigenza. Wowe. We winega iminsi, mbwira ibintu, mbwire ngo ibintu biba none. Njye none nimugoroba ndakemera nimugoroba. Ubizite se ko ndahageze, wenda ntabwo mpageze. Kibi cyawe rero nawe ntabwo ujya upfa kunyizera man. Nimugoroba se ndakubona. Gute se? Ndarambiwe pe. Oya se. Nonese chérie, iri undi yanzu hariya tuba tuyifashe none sinzira. Ese chérie, ntabwo nakubwiye ko rwose ari mu cyaro, hariya ntabwo twahaba. Bigaragara. Ni mu cyaro hameze nabi. Icyangombwa si uko twari kubona inzu. Haba uburyango bwinshi, hari ubwana bwinshi, kandi urabizi twe turi bake, ntabwo twaba hari ahantu rwose. Nonese rero twahereye mu gitondo turi guhinga, bigeze aya masaha nta nzu turabona. Oya chérie, turabona indi, tugende turabona indi, ntabwo twaba hari ahantu rwose, ibyo byo wapi. Reka turebe ko hari aho twabona hari abakomisiyoneri baturangira inzu, kuko Rwose ibyo birumvikana, ntacyo tubaza rwose. Turababona aho ugira ikibazo. Ntabwo mbyizeye ariko iyo Wiruha twatuyifashe- wirambirwa, wapi, ntabwo twaba mu cyaro pe. Umva mwana, wowe uyu munsi wa mbere nunafata n'umuntu uramuma, cyangwa ubanze ukure utwo dukeya, ubanze umenye n'inywera ku kantu. Tubikora man, twumvikane, ndabyemera pe. Wowe kanywere basi, nugira uba ubona jyewe unshakire basi ninywera ku kantu, ubundi urabona ni ibisazi dore Wowe. byararaburanye. Mwiriwe. Salama rwose. Meze ute se? Twababaza se? Ahareba imisi. Ese baturangira ahantu dukorera komisiyoneri? Ako kandi akazi kacu, ako kazi kacu. Muri abakomisiyoneri Eee. mwembi? Cyane. Wow, chérie, nakubwiraga. Ni ko kazi kacu. Turababona. Ko kazi kacu mwashakaga. Turi buhure nawe. Shaka ibyumba bingahe? Ahubwo haraboneka igihe. Ushaka iki? Inzu y'inzu rata rwose. Twebwe iyi nzu kuba nyine ari inzu, ahubwo haraboneka igihe yaba. Inzu zose zirahari, hari chambrette, hari inzu ibyumba bingahe, hari n'izigeretse kabiri. Zose zose. Na kadasiteri turazifite. Ya make nangahe? Ya make. Ndahenze dore. 100. 100 harimo na tombora? Oya, urumva ako ngako akaba ari aka VIP karimo aka toilette na VIP y'100 se? Mbese bose akazu karimo toilette na douche. Baba baduhenze Kaba- pe. 100 ni menshi cyane, ni menshi pe, ni Ushaka mugabane. Ushaka agachambrette Ni basi. mugabane. Se abantu babiri barajya kuba mu nzu y'100? Chambrette 50. Hano gukurikirana hari kameze neza. Tugende bereka kari hano ruguru kameze neza. Ako ngo nta mafaranga wenda dufite, ariko dufite icyabamara inzara. Niyijyana utamafaranga. Hasi. Ko niyijyana utamafaranga ntabwo kibaho, nta kintu Tuzayashaka kiruta. nyuma, tuzayashaka nyuma. Noneho Aboyitoze. Rwose inzu iri hano ruguru, urabona ziri kurasha kandi narakwiyamye, nimba nigire muri duru ujya utuza nikorera ibyanjye. Mugende Birangiye. Mutwereke, mwidutinza. Urumva hano mo hano ruguru gutyo yamize tuzamuke mbere hajya mushaka chambre. Ni chambre. Mbose. Irimo toilette, irimo nakwiyamye. Ko mbona muri kubirwanya. Reka mbwire Satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire ngenda kubwiye ngo Yewe, Satani. inzu iri hano ruguru. Oya. Oya, ntacyo, reka bagende batwereke. Tumwereke inzu. Turahabona. Uhise wihemba n'inzu tutarayibona. Kandi nakwiyamye. Salamu alaikum wa Njye niba nigire muri business urimo baranguza. Ntabwo ari business ndimo njyewe. Mugabanye mani, mugabanye joke. Twavuganye ngo iki? Mutwereke. Reka nkore ibintu byanjye birangiye barata bose. Twereke inzu, ibindi mu gihugu. Wambabariye mwikora akazi Afite kawe. inzu yanga kandi ntabwo njyewe ntabwo ndi bwaguhenda Namwe cyane. muri gukina. Uyu mudamu inzu aba afite ziba zifu, nta nzu nzima Wowe banza atagira. uze urebe mbere yo kumva ibyo yunguye. Inzu agira ziba ziva, ziba zaratobotse. Ari kugira ngo aniranye nawe man, ari kugira ngo aniranye nawe boss. Umusogo turizeye kuri feri. Umva rata mubwire bose mwana, uruguru Ako. kari no mu gipangu. Yigushuka, yigushuka. Zibeho karimo. Gafite douche na toilette? Eh, arimo na Sinshaka ko umugore wanjye azajya ajya gutira toilette na douche mu baturanyi. Ni mu makaro, ni mu makaro nawe se zazo zirimo amakaro. Njyewe noneho kugira ngo utemere. Tugende nkwereke. N'igipangu. Nyine mugabanye amagambo, mugabanye umunwa, mureze tugende tujye kureba. None Hari se ikindi? rero turagenda. Umugabo nabonye b'inzara. Muze tugende tujye kureba. Rero turagenda tutariye kuri iyo Akazu kameze bose. neza. Rero turagenda tutariye na toilette zirimo amakaro. Ibyo nakubwiraga. Wowe Wowe numva amabwire y'inguni. Ibyo nakubwira mwa bagabo mwe. Bigenze bite? Mwebwe muri Ibintu murimo murabizi. Tugende wirwana, reka wirwana nabo, bihorere. Bagiye mubwira abantu ko Reka kurwana nabo, twikomereze. Ushobora Twigendere. kumufatanya n'inzara afite nkaguhinarika. Abakomiseri bose nuko. A few moments later. Ese chéri, wabaye ute koko? Sinabaye We turajya ikigori kwaka inzu, kunywa. ntabwo ujya wihishira koko? Mwihishira Uko ni. tuba tumeze mu rugo niko ushaka kugenda no ku gasozi? None se Wagiye reba ko riri ibise nuko twashatse inzu twakibuze none kimwe. ndebere ibintu urase turabona hehe ibintu wakoze. Oya, Babara rwose, nawe ntukazane ibintu nitugera ku gasozi ujye wihishira pe, ntabwo Wihishire byari gute? Oya, ntabwo bikunda. Njye nta nzu ndabona, reba Jya ikigori ahantu wihangana, bakigije. ihangane Neza urabona pe. bamaze Nese kukimaraho. ntabwo Iyi bakimaze nzu waba chéri. ukiyibonye se? No, ntabwo bakimaze chéri, nawe urasisa rwose se, ugira umurumba mu rugo ukaza kujya no ku Urupfu kigo. rwiza Cya we. kigori kigurije ikigori koko. Ikigori cyo cyari kicyakugurishira iyi nzu, wabonaga byari bugende gute? Reka mbwire ngenda kubwiye ngo Satani. Abana nawe. Salamu alaikum wa Wenda nanjye rahmatullahi wa barakatuh. Impamvu uri kuzana amabuno ni ukuntu nzego.